Igitondo cyiza bene data, igitondo cy'umugisha kuri mwe mwese mwemera gusangira natwe ifunguro rya buri munsi cyangwa se igicamunsi cyiza aho buri wese ahereye ku mugabane itandukanye y'isi, kugira ngo dufatanye gusangira ifunguro ry'umunsi. Imana yadufashije tubashe kubyuka turi bazima, kuryama no kubyuka imbabazi zayo. Bene data, insanganyamatsiko ya none kuwa 22 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2025 kuwa gatatu iragira iti: "Sobanukirwa n'iminsi tugezemo umenye uko uyitwaramo." Sobanukirwa n'iminsi ugezemo umenye uko uyitwaramo. Mbere y'uko dusoma ijambo ry'Imana, reka tubanze turirimbane indirimbo ya 272 mu ndirimbo zo gushimisha, turangiza dusome ijambo ry'Imana. Ageze ku irembo wabambwe ku musaraba, yaje kudukoranya be tubane mw'ijuru. Irembo, ku irembo, bari ku irembo, kuko araje, Yesu araje, kandi ageze ku irembo. Irembo, ku irembo, bari ku irembo, kuko araje, Yesu araje, kandi ageze ku irembo. Yerekana kuza kwe birinda kuboneka, agiye kutugabira kubaho kw'iteka. Kw'irembo, Haleluya, haleluya. Ku irembo, ku irembo, bene data, ubu ari ku irembo, Yesu araje. Mube maso, mwitegure, mube tayari. Yesu ari hafi, arakomanga, ari hafi, mwitegure. Reka dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteo, ibice 3, umurongo wa 1 tugeze ku 9. Haravuga ngo: ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Umenya yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye ubatera umugongo. Iyo ukomeje hepfo haravuga ngo: kuko muri bo harimo abagabo bobwoka mu mazu, bakanyaga abagore batagira umutima, baremerewe n'ibyaha, batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi, bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenya ukuri. Kuko Yane na Yambure barwanyije Mose, niko nabo n'abo bagabo barwanya ukuri. Abo ni abononekaye ubwenge, badashimwa ku byo kwizera, ariko ntibazabasha kurengaho, kuko ubupfu bwabo buzagaragarira abantu bose, kuko ubwa babandi nabwo bwagaragaye. Imana idufashe kandi itugirire neza. Iminsi turimo irerekana aho iri kwerekera, aho buri wese asabwa kwirwanaho mu buryo bw'umwuka, kuko mu gitabo cy'umuhanuzi naho mu bice 3 umurongo wa 14 hagira hati: ivombere amazi azaba ahagije mu gihe cyo kugotwa, komeza ibihome byawe bya mu ibumba, ukate urwondo, ukomeze itanura ry'amatafari. Tugeze mu bihe aho ubwenge bw'abantu bashaka kurutisha ubw'Imana, aho abitwa ko bakize, abitwa ko bakomeye, abitwa ko bazi ubwenge, ndetse rimwe na rimwe ntibatinya no guteranya abantu, bakabahuriza mu biterane, mu bitaramo, babumvisha ko Imana nta gaciro ifite, nta mwanya ifite muri bo. Bose bakabyemeranywaho, bakumva ko Imana ntacyo ivuze. Hari n'aho baheruka kwiha zeru kubera ko bumva ko mu buzima bwabo ntacyo bamariye, ariko ibyo byose ni ukwibeshya, ahubwo bakabaye ari bo biha zeru, kuko bayimuye mu mitima yabo, bakayima ikibanza mu mibereho yabo, mu mishinga yabo. Rero ibihe turimo birarushya, ndetse ikibiranga ni ibikurikira: abantu bararushaho kwikunda, bararushaho gukunda impiya, barushaho kwirarira, kwibona, kwikakaza, gutukana. Ntabwo ababyeyi bagifite ijambo imbere yabo, n'indashima, ntabwo bakirabera, ntibakundana, ntibagikundana babo, ntibacyuzura n'inshuti zabo, ntibakirinda, basigaranye urugomo, ntibakunda ibyiza, ni ukugambanirana, ni ibyigenge, ni ukwikakaza, bakunda ibibaneza, gukunda Imana, bafite icyo bikoze ishusho yo kwera, ariko bagahakana imbaraga zako. Bene data bameze batyo ukwiye kujya nawe ubatera umugongo. Mwene data ukwiye kuba maso, ukamenya aho igihe cyangwa se iminsi igeze uko iri, kugira ngo udasamara cyangwa se ukarangara, nawe ikaza ikaguhitana. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi ritugire neza mu izina rya Yesu Kristo, amen. Dusenge. Uwiteka Mana yacu, iyi minsi turimo uturengere, udufashe, uduhe imbaraga, Mwami Yesu, tubashe kumenya uburyo tugomba kuyitwaramo, kuko birasaba ubuhanga mu buryo bw'umwuka. Urakoze, urakarama, bana natwe muri yose, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo mbisenze, amena. Mwari kumwe nanone nk'ibisanzwe na mwene so muri Yesu Kristo, Bishop Apollinaire Gakombe, umushumba mukuru w'itorero The Evangelical Covenant Church of Rwanda, ECCR. Imana y'amahoro bane namwe mwese mwese. Mwene data, mbifuje kugira umunsi mwiza n'akazi keza, muhaye muronke. Shalom, shalom, ndabakunda.